mbesi go igota nubu haracari honihane uamba biwe mubonye mbese noro tamahoro aracheze shamaraso igori gotu gendu mi kubiti mbere uvuge yuko amubabaje mererwa neza iyi nyamazi indimi zacu zihuye numva ari nk'ubukinga ukundira kukinira hasi. Amashusho agaragara muri ya ndirimbo ni amashusho asa nayo bita urukozasoni umwana w'umunyamurenge wa pasiteri ukubona uri kumwe na Ana. Ese uriya mukobwa wundi we yitwa nde? Uriya agakoni. Niwe witwa agakoni? Cyangwa ni wewe gakoni? Niwe wigize karashika muri karitsiye abasore warakatiye ngo wigize ibamba ntawagukoma agakoni. Abadukurikiye ubu ngubu tubabwiye ngo nibaguhe amatora ukomeze gospel cyangwa ukomeze secular. Amajwi uhabona yo menshi ni ayahe bitewe na feedback uri mu kwakira? Ndabaramukije mbahaye ikaze mwebwe mwese mukurikirana ibiganiro bica kuri BMC Radio and TV, Voice and the Vision of the People, Mother of Channels. Abanyamurenge, Abanyarwanda, Abarundi, Abanyamasisi, Abaha, abo duhuje ururimi mwese muri ahatandukanye, abari muri Afurika, muri Amerika turabibona, mudukurikira muri benshi, Australia, Canada, Uburayi ndetse na Asia, muri abantu bacu turabakunda kandi namwe turabibona ko mudukunda. Kwibutse niba ari ubwa mbere dukurikiye cyangwa dukurikiye utarakora subscribe, ibuka ukande kuri subscribe kugira ngo ibiganiro byose bice hano uzazibona tukimara kubishyiraho. Nitwa Bonfise Gapangwa, uhora ubagezaho ibiganiro bice hano. Uyu munsi ndi kumwe n'umusore, umusore utarakura cyane ariko kandi urimo ukora amateka adasanzwe muri industry y'umuziki w'abanyamurenge, akaba yateye challenge hano hanze bitewe n'uko yari umusore usanzwe ukora indirimbo twita indirimbo z'Imana cyangwa se indirimbo ziramya zikanahimbaza Imana, aza kuva muri iyo nzira yerekeza mu ndirimbo z'urukundo n'izindi navuga twita secular music zifite izindi nyigisho zihabanye n'izo yari ahoramo, bityo bikaba byateye challenge. Uyu munsi twamuzanye hano kugira ngo tubashe kuganira nawe, mumenye uwo ari we, mumenye impamvu, ariko kandi nacishemo mbabwire ko ari umusore ufite impano idasanzwe bitewe n'ijwi afite. Biragaragara ko uyu musore mu minsi iri imbere hari aho azageza industry y'umuziki wa secular. Ndagira ngo mu mwanya abibwire nk'umunyamurenge, hanyuma tubone kuja mu muziki we tunaganira. Ndizera ko bikurikira ubuze kuryoherwa cyane. Ni wa musore wanyu King Elly. Ndi umunyamurenge, ndi umuririmbyi, ndi umuhanzi nkora umuziki wa sekira. Ivuge kinyamurenge. Iwacu ni mu Bibogobogo, data yitwa Kigogoro, ndi umusinga, nkaba mwishwa w'abasita, navukiye mu Bijanda. Ongeraho ko papa wari pasiteri. Papa wanjye ni pasiteri, ni umukozi w'Imana ukomeye. King Elly, umwihariko cyangwa ikintu kiranga King Elly mu ncamake kuri background yawe, wakumva ni iki kikuranga cyangwa se King Elly ni nde? King Elly ni umusore w'ibyishimo, ni umusore urangwa ukunda abantu, ni umusore ugira morale ya buri munsi ihoraho, ni umuntu w'abantu bose. Yes. King Elly bisobanura iki? Amazina yawe asanzwe ni ayahe? Amazina yanjye asanzwe nitwa Bukurerize. Amazina rero, izina rya King Elly ryavuye ku gasirino rihita rikomeza.
Elize rero ryavuye kuri Elly ryavuye kuri Elize n'iryo twafashe turarihina bigenda gutyo rero bigwamo. Deka kubera kuri umuhanzi mbanze nguhe time. Akanya gatoya uramutse abakunda umuziki. Imwe mu ndirimbo zawe zombi ziracari nsha niko navuga kuko ugiye muri industry vuba ariko n'indirimbo zose zikunzwe iyo waririmba zose ndabizi abafana ni benshi. Mererwa neza iyi nyama z'indimi zacu zihuye numva ari nk'ubuki ngo ukundira kukinira hasi kandi waranshoboye imyumbati nk'uko ku gafiriti ni wowe uzi ko mu kiryamo nanjye ndi muganga anasi narota nkubura mukundwa ananuka ngiye kure kubaho ntibyakunda ngo ukundira ko wirekura tukidagadura anibibera mu mwishima ntibikagere hanze anankunda nibyo. Uyu munsi ndagusangisha kabisa. Uradusobanurira izo ndirimbo zawe mbega umwana ufite impano mana yawe uzi impamvu wanandikiye mfita numva naguha ikiganiro vuba cyane mbere wanandikiye ndi Kinshasa ariko numva ko afite inyota wagiye mu muziki uza navuga ko wazigiye ukora ibintu byari bikurimo bihita binagenda neza niyo mpamvu ukwiye gushyigikirwa cyane ariko wenda tutaraje mu muziki wawe wari usanzwe uririmba gospel kandi navuga ko nabwo kandi wari umuramyi cyane uyobora n'abandi mu ndirimbo abantu bakuzi mu makanisa atandukanye tubwire uko watekereje kuva mu muziki wakoraga neza ugafasha imitima ya benshi uri n'umwana wa pasiteri uza kuja muri sekina byaje gute byatangiye gute. Nakuze nkunda umuziki wa sekira niyo mpamvu rero byabaye ngombwa ko ubu nyine iki nicyo gihe natekereje kurekora ngo ushire mu bantu kubera ko impamvu nuko nkunda sekira nkunda umuziki wa sekira kubera ko utagiyemo ubanza kuja muri gospel kandi nabyo wabikoraga neza kandi abantu bagushima. Impamvu ntawe ugiyemo mbere ni ukubera ko nari ntarabona ubushobozi bwo kuvuga ngo niyadapte ntangire nkore bigaragare bijye hanze aho rero naje kubonera ubushobozi byabaye ngombwa ko nyine mbishyira hanze mbyereka abantu. Niba warakoraga indirimbo ziramya imana zihimbaza imana zigafasha abantu kandi nabyo ukabikora neza kubera ko utabikomeje ko nabyo ari umuziki kandi wari kuja no muri studio ugakora indirimbo niba warashaka kuba umuhanzi ufite icyaha umuziki umuntu agira umuziki yiyumvamo none njewe nimvagamo umuziki wa sekira mu nzozi zanje natekerezaga ko umuziki wa sekira ari cyo kintu nzakora ari cyo kintu kijanye n'inzozi zanje ntekereza tu niyo mpamvu nahise gukora umuziki wa sekira. Wowe buriya waririmbaga uri ku gatuti mu mutwe wahazagamo wazagamo kuri mu mpako mu imbere y'abantu uri kumwana waramubonaga mu nzozi. Oya iyo naririmbaga ndi ku gatuti ibitekerezo byabaga biri ku gatuti nyine ya ariko nabwo nagera hanze na natekereza kubijanye nanje nakwitekereza nkibara umuziki wa sekira tu ukumva ko ugifite ideni utarashika nkumva ko ntarashika buriya mu bukwe bwanje waraje uraririmba uratwika ndibuka minisiteri zose waziyoboye uhawe utekerezana mu bukwe bwawe naraje nyine ndaperforminga mbikora neza kuko ndi umuririmbyi ariko ku bijanye n'inzozi nyine natekerezaga ko ngomba gukora umuziki wa sekira nuko bizakurangira ubonye ubushobozi uje muri studio ukoze indirimbo ya mbere yitwa gutera indirimbo ya mbere yitwa Ana ni indirimbo y'urukundo ni indirimbo y'amapenzi kabisa kubera icyo washatse gutangira ku mapenzi. Niko sekira imeze nashatse guhera ku mapenzi ubundi sekira ni ukuririmba stori z'ubuzima busanzwe
ni kuririmba igitsina gore, ni kuririmba urukundo, ni kuririmba ubuzima bw'inzoga. Sekira no kuririmba igitsina gore. Undi Elly kandi winjiye mu bitsina gore cyane. Oya, ubundi se ko yakiyumvishije ko ngaho ni ukubera ko Sekira ubundi Sekira no kurimba ikintu cyose kiriho hanze nyine. Ya niko bimeze. Umaze gushira ana hanze wari umuhanzi wa gospel, ikanisa waririmbagamo, ministeri waririmbagamo, ababyeyi bawe b'abapastori bakozi b'Imana babzakiriye gute feedback abonye neza? Ababyeyi babzakiriye neza. Babzakiriye neza. Warabaganirije mbere yuko udropping gospel kajari. Ahubwo ababyeyi banje baje na bavuye ruguru basanga indirimbo isa nkaho kerigiye hanze, bagishika nibwo indirimbo nahise nyishira hanze. Nyuma rero kije hanze nahise mbaganiriza barabyumva n'abantu basobanukiwe, ubu nyine amaze kubishigikira. N'abantu basobanutse. N'abantu basobanutse. Kuko ntabwo byoroshe kuba ababyeyi bawe ari abapastori, noneho kugira ngo bashigikire impano yawe nk'iyo kandi bari bazi kubora muri gospel. Mu ikanisa aho wasengeraga, he? Nasengeraga Harvest Umoja, aho bakunze kwita kwa Muhima. Abashumba babyakiriye neza, hari bamwe nagiye nganiriza numva babyakiriye neza, nabo barabishigikiye tu. Ntibagutenze? Oya, ntibontenga se, hari ishana nakoze ntagitangaza. Ubu ugiye gusenga muri Harvest wakongera ugafata mikorofone ukaririmbisha? Kuririmba ku gatuti? Aya. Kubera iki? Ntabwo narimba kubera ko njewe n'uwo ntabishaka, bitewe n'uko mesaje ntanga ubu nyine muri Sekira itandukanye n'ibyo nawe ngiye gukorana ku gatuti. Ariko ntiwahangutse? Aya, sinahangutse pi. Ubu ntabwo waririmba indirimbo z'Imana kubera ko urimba Sekira? Nuziririmba cyane. None kubyumva, kuba uri gutangira mesaje, yega n'ubundi niba utarahangutse utagenda muririmba? Nagenda nkaririmba, icyo mvuga cyo ni ukubera imyumvire y'abantu bamwe. Imyumvire y'abantu bamwe niyo yatuma nyine nda performing hariya, kubwo kugira usinkwaze bamwe nyine umutekano w'abantu. Ugiye mu ikanisa aho wahora guhimba muri ministeri, ubwo urahagera ukaja gusenga ukaba waririmba kandi nkuko wabikoraga mu kabiri mu gatatu hano ibitaramo by'iminsi yose, si byo? Neza cyane, ndagenda nkarepeta mu marepetisiyo nkaja gusenga, ntacyahindutse. King Elly nyuma yo gusohora indirimbo haje kandi akaririmbo ngo waririmbye ngo washaka kwihana, ubaza n'ibigorigo takiriho. Ako karirimbo kaje wari warakaririmbye kera cyangwa wakaririmbye ari uko nyine ubona ibintu byakomeye hanze? Kari akantu ni aka kera, ubonye n'iriya video ni ya kera, ni ya kera nyine baragafashe bagahuza n'ibyo ubu ngubu ariko ni aka kera tu. Uwaguha umwanya ukakajimbiraho ukabereka ko n'ubundi ntaho wagiye cyangwa kandi karirimbo ka gospel abakunda indirimbo z'iyobokamana, ako karirimbo ukaririmbeho gatoya bumve ko forili wari umugospel. Ubu ngubu uririmba Sekira ariko n'ubundi byose wanabikora nta kibazo kirimo? Nakawuvuzera igorigota, ririmba igorigota. Igorigota? Kandi uje muri wa mwuka wari urimo. Gitero ndacibuka, reka nibuke. Mbese igota n'ubu haracariho, nihane uwamba mbiwe mubonye, mbese norotsa amahoro aracheze shamaraso, igorigota genda umwe kubita imbere uvuge yuko wamubabaje, shimwa maraso ya Yesu n'umusaraba we mwiza waminduye kumurarwa mugamiko mw'ijuru. Yesi nibyo, turagukundira agakondisasi.
Bo, abadukurikiye. Ubu ngubu tubabwiye ngo nibaguha amatora ukomeze gospel cyangwa ukomeze secular. Mhm. Amajwi uhabona yo menshi na yaya. Bitewe na feedback kuri mu kwakira. Aha. Naya secular. So, naya secular. Njyewe ndabonye ngo uzabifatika ntukareke gospel. Kubera ko nta nico byishe. Kuririmba secular ntabwo bisobanura. Ubu niki ndarakoze indirimbo ya gospel. Nziza cyane. Nzira ibihumbi. Yo oya. Indi yo mu gushimisha abantu barayibona vuba. So, n'abandi bahanzi b'abastari bakomeye kuririmba secular ntabwo bivuje ko waririmba gospel. Kugira ngo nanone abantu bose bakomeze bakwiyumvemo kandi ubafashe tuzareke kurimba gospel uzozicishamo umuziki wawe urindi Imana uramya nicyo bitwaye neza ntacyo bitwaye abantu bareke kumva ko wenda wagiye kure uracari wa wundi gusa n'umuhamagaro arufite buri muhamagaro ni calling nijwi rihora riza ubwo nyine wari ufite ideni n'ibidakora ibintu bari kubona amahoro kandi bifite impamvu itari mbi ziko bizafasha benshi nyuma yuko ukora iriya ndirimbo rero washize indi ndirimbo hanze yitwa agakoni agakoni ni iki dabo agakoni nese ni ukumva mani ni agakoni tu ni agakoni nyine ubundi ziriya ndirimbo ni indi uzandika ndiyandikira njenyine agakoni n'amagambo arimo uhereye mu gakoni n'indirimbo ya Ana ni amagambo akomeye kandi asa navuze mu buryo babyita gutera navuze mu marenga ariya magambo uyatekereza gute uyakura kugira ngo ube wafite ikintu ufite ikindi kandi bijyane ubundi topic y'indirimbo nkeneye kwandika n'impeza ariya magambo yose kubera ko binsaba nyine kuyicarira nkabona ikintu nkandika ibintu bifite aho bihuriye na topic y'icyo nshaka reka ngo umwanya ubanze uririmbe ku gakoni nawe abantu bumveho agakoni wiyigize karashika muri karitsiye abasore warakatiye ngo wikize ibamba nawe gukoma agakoni gusa uburyo uri kundebamo bituma nkwifuza oya sibenga nabikora nk'umusaza ukabyumvira imbere niwigira ibamba nza gukoma mfungura urugi nibyo gira gutya nugurure ngo warigenjesha uruha mvuniremo nibyo tu uvuniremo iki agakoni King Elly hanyuma amashusho agaragara muri ya ndirimbo ni amashusho asa nayo bita urukoza soni umwana w'umunyamurenge wa pasiteri ukubona uri kumwe na Ana ese uriya mukobwa wundi we yitwa nde uriya agakoni niwe witwa agakoni cyangwa niwe we gakoni niwe witwa agakoni niwe agakoni so amashusho yagiye agaragara jesite wagiye ukora ntizisanzwe ugereranyije n'abandi bahanzi b'abanyamurenge mu bandi barabikora simvuze ko bidasanzwe mu bandi ni wowe ngira ngo umashije kuba wakora ibintu nka biriya ariko hari na galasi hari indirimbo ze za kera nabonye zimwe yaririmbye za mayitomato mumbasa zimeze ko niki ndera nawe hari indirimbo yaririmbye giswahili nubwo azayihisha yitwa gute niki ndera Hana Aidi. My dear, my darling, nilikosa ujasiri hilo kwako ninakiri. Wao kwenu matajiri magari na get kali mafisi wa kusifia mimi hali sio shwari. Nina wivu unajua dhali wangu wa rohoni jua nakupenda sana mimi yako kachumbari muhoko ukitafuna. Tumisha tairi na tia gia kwa hamu. Haya! Imana zirahari hari umunsi ibintu bizahinduka abantu bakomeza babyitege iyo ndirimbo ya nikindela nayo bazayirebere kuri channel ye ashobora kuba yari yatangiriyeho nawe yakoresheje umukobwa
kandi akora nkabiri abakoze ntabwo ari wa mbere ubikoze utekereje ariko abandi barasa no babireka kuri none bakaja mu ndirimbo z'imurenge za zo gutabariza za gakondo wowe waje mu yindi njana yawe idasanzwe biriya bintu bona babyakira gute watinyutse kubikora gute ikintu ca mbere co nkeneye gucuruza ku isi sinkeneye gucuruza mu bwoko bwacu gusa niyo mpamvu rero natekereje gukora biriya rero ndi gukora ibintu ndi kwigira ku banyamahanga kuko aribo babifitemo uburambe mbese waje muri business ntanikindi ya naje muri business kabisa ukwiye gushigikirwa kuko uracyafite amahirwe yose imyaka yawe uracyafite amahirwe yo kuzamuka demo uzakora cyane kandi ucika intege ku magambo ugenda wumva hanze bizagufasha turimo turagana ku musozo w'ikiganiro nyuma y'izi ndirimbo umaze gukora niki uteganya gukora nyuma y'izi ndirimbo mfite plan nyinshi zo gukora izindi ndirimbo hano nyuma yaho mfite plan yo gukora amakorabo ya nazo z'urukundo n'izindi nyinshi kubera ko ndi umuhanzi nakora indirimbo zose zitandukanye ni bande uteganya gukora na korabo nabo ubu nyine ndateganya nyuma y'ibihari ibyo ndi gupanga indirimbo ikurikiraho ntegereje undi muhungu witwa ngo ni Mupati hari proje dufite nagera hano nyuma yaho hari n'izindi proje mfite nkiri mu biganiro n'abandi waje uvuye inyuma naje mvuye inyuma nta gutuza niki wabwira abafanizi bawe n'abakurikiye muri ikiganiro ikintu nababwira cyo ni ukuguma gukurikirana ibintu byanje kunshigikira gukomeza kunsapotinga kubera ko ibyiza biri imbere ejo ni heza niko ntekereza kandi bizagenda neza nzabaha ibyo bifuza ndatekereza ko batangiye no kubikora bose barimo baragushigikira indirimbo zawe ziri gukurikiranwa neza sabu zimwe zirazamuka big up cyane kandi tubasabe n'abatarabikora bakomerezeho cyane abatarakora subscribe kuri King Elly bakore subscribe abazi umuziki wenda tuvuge kukurusha babwire inama muri comment ariko ibintu byo gucana intege byo tubicahe niba nabikora bamenye ko tubicahe cyane gukomeza kubera ko nta mpamvu yo kujajinga umuntu ngo akore icyo ushaka we afite ikimurimo kandi umuntu agomba gukurikira umuhamagaro kuririmba sekira ntabwo ari uguhanguka abantu bacu baracyafite imyumvire ya religion kandi kuja mu ikanisa si bwo bukristo uretse ko najya utarivuyemo abantu bose ntibazaba baririmbyi ni ukuvuga ngo buri wese ibyo akora nabikora neza azaba hakoresha umuhamagaro we kandi when you serve the people you are serving the Lord so icyo umuntu wese akora dushigikirane nicyo kintu tukibura mu bwoko bwacu gushikirana kuracari hasi ugereranyije aho abandi bageze kandi duhora tubibabwira nitugira amahirwe tukagira umuhanzi ugeze ku rwego ba Diamond bariho ugeze ku rwego ba Fali bariho ugeze ku rwego tuvuge ba Medi bariho icyo gihe ni amahirwe kuko n'ijwi ry'umunyamurengereza barimo kugera kure kugushigikira ni ukwishigikira rero abadukurikiye bakomeze bashigikirane na industry muri rusange y'abanyamurenge kuri none ni nkande ubona urimo kwigiraho umuziki muri industry y'abanyamurenge muri industry yacu natekereza ko ari Mupati kubera ko nawe mbona umaze gufata mu bijyanye n'ibyo nyine nanjye nkora biriya byo kuja neza indani harimo hari indani Mupati nawe turamusuhuje ni umusore w'umunyamurenge ari Burundi kandi nawe akora umuziki neza avuye inyuma hari abakora bajenje kabagifite ubwoba bataramasha ariko nawe ari mu basore bakora umuziki avuye inyuma so turimo turagana ku musozo w'ikiganiro nakubwira ngo kuraje cyane urashoboye impano ufite ntisanzwe ejo hawe ni heza mu gihe uzabikomeza gusa discipline nyinshi ureke kumva ko abantu bakutiye amashu ubusitare iyo utabumanajinze neza ni ikintu kiza gisenyuka mu mwanya mutoya uko umenyekana mu bantu niko iyo ugize ikibazo bigenda nabi vuba cyane
nukomeza discipline kandi ukomeza no kubaha imana kubera ko ni ibyo tugeraho byose ni dushoboza kuko ntacu dushoboye tudafite imana naho ubundi sekila ntacu akiri murimo gukora nzi ko ibintu bizagenda neza reka nshimire rero abadukurikiye muri iki kiganiro abanyamurenge abandi bose bumva ikinyamurenge dukomeze dushyigikira uno musore ni umunyamurenge ni umunyafurika ni umukongomani ni ishema kuri twese afite imbana arashoboye mu buryo finance kuba wamukorera indirimbo na video ni byiza gushyigikirana niyo support dukeneye abantu bafite amafaranga ndagira ngo ndamusaba social media platforms ziwe ni yaba ari nimero umushyigikire kugira ngo akore umuziki ndibuka ko hari abantu bansabaga ngo mbashakire abasore bafite impano baba supportinge kababura twaje bari hanze nzabavugisha ariko nabo nibakurikira ino interview Elly yabonetse n'abandi bamaze kuba benshi muzane amafaranga y'ishuri producer akora umuziki muri no ritmo arimo ndahagararanye ibyo bivuze nyuma y'amezi atatu abiri ukwezi uzushira umuziki bituma ukomeza kuzamuka no kuguma kuri hit so banyamurenge turabashimiye mu supporting umusore nagira ngo wenda niba hari indi address yaba kubona aho ibabwire dusoze kuri Instagram ni King Elly kuri Facebook kuri TikTok ahantu hose wanshaka Spotify Apple Music YouTube hose ni King Elly namba yangiri kuri YouTube munsi nayira hari kabisa no kuri Instagram ubonyandikira ahantu hose bumfatisha ndabashimiye rero mukomeze mukurikira indirimbo Anna ndetse n'agakoni biri kuri King Elly mu supporting turi kumwe mwari kumwe na Je Bonfils Gapangwa kugira amahoro y'Imana na